yakoze nitwa Tuyizere Mose nabaga muri karapu kwa Ruhinda ariyo wagereranya no mu Rwanda yitwa Special Force fiti peti rya Sherija navutse 98 narwanye kuri intambara ya Congo na M23 yifatanyije na FDLR abantu bapfa muri Congo bicwa na FDLR bapfa kubera ko ngo baba bari bamaniye kubanekera u Rwanda niyo mpamvu FDLR bibica ariko bica abatutsi ntago bica abahutu bo muri Congo abahutu bo muri Congo bafatanyije na guverinoma kuduha amakuru baha amakuru abantu baba muri kabiri aribo bashinzwe iperereza yo kumenya ahantu umwanzi yaba aherereye natwe tukafata abo baturage bacu baba bitwa abahutu tubafasha badufasha gushaka amakuru y'aho umwanzi yaba aherereye ariko batubwira ko abantu cyane cyane banekera M23 ari abatutsi baba za Rucuro na Masisi ndetse n'abantu baherereza Kibumba na za Rucuro ibyo nibyo bidufasha kurwana n'umwanzi twarwanaga n'umwanzi twiteguye kumutsinda ariko twatsindwa byose tukabyegeka ku batutsi kuko ariyo ntandaro y'iyo ntambara bavuga ko abatutsi ari abanyarwanda abahutu b'umwimerere akaba aribo bakongomani buzuye twahawe imbunda n'ibikoresho duhabwa nk'abakomando twahawe n'ibyuma byo kwifashisha ku rugamba n'abaturage bamwe na bamwe bagenda mu mashyamba bakavuga yuko bari kubona abatutsi bacyaracyara aribo bari kubaha amakuru y'ahantu duherereye na Congo ibyuririraho kuko izo ni inyungu za FDLR nubwo nayo iba ashaka amafaranga ariko iba yica abatutsi nk'uko yabikoze 94 twebwe twari abana ntabyo twari ibyo tuba tuzi iby'urwangano bafitanye n'abatutsi ibintu byanatubabaje cyane kubona umuntu yica umuntu nta kintu yakoze ari umuturage dusanzwe tubana nawe umunsi ku munsi abantu twabaririye inka birabababaza ariko oda ituruka kwa General Omega ariho haje kuva n'intandaro y'urupfu rwa Colonel Ruhinda bwo kugira ngo apfe kuko bapfuye amafaranga araturutse Kinshasa muri karapu nta kibazo cyarimo na Ruhinda nta kibazo yari afite oda zaturukaga kwa General Omega zarakurikizwaga ariko baza gupfa amafaranga bivugwa yuko muri foka bavuze ko ahubwo atishwe na Omega ahubwo yishwe na Special Force yo mu Rwanda ariko ibyo twasanze ari ukubeshya kuko bapfuye amafaranga miliyoni 12 zari zaturutse Kinshasa zari kugabanywa abasirikare bo muri karapu Omega ashaka kuyikubira Ruhindura amubwira ngo reka tuyabasike kuko bavuye ku rugamba n'uwitwa Noheli bamugira ishyamba bamutega grenade baramwica aho nanjye niho nahereye ntambonye ko ibintu bikomeye abantu twari twatakaje ku rugamba itariki 24 z'ukwa 11 turi kurwana ahitwa Controle Antenne Kibumba ijoro Kibumba batuba turi hari hejuru y'ikirunga nanjye mboneraho gutandaza ngera muri Monisco ndatangira hano mu Rwanda mutobo maze kugera aha ngaha banyakira neza nari nzi ko tuba twizeye ko bazadufunga ko tuba dufite n'ubwoba ko twagiye tugaba ibitero ku Rwanda tuzi ko u Rwanda ruzatugira nabi rukadufunga nk'uko Omega ajya bitubwira General Omega kubona ko twari turi muri protegisiyo tuba turi hafi y'umukoresha wacu ariwe General Omega ndetse n'uwo mukoroneri wapfuye ariwe Ruhinda tuza ntago badufunze batubaje amazina yacu n'umwirondoro baduha amarangamuntu tubona nta kibazo icyo tuba dushishikariza bagenzi bacu ni ugutaha bakareka gukomeza kwica abakongomani ngo bari kwica abatutsi bakabona ko umuntu ari nk'undi nta vangura riba mu Rwanda numva ariko no muri Congo byakagenze bakareka Congo ikareka kugura intwaro zo kumara abaturage bayo ahubwo ikabashakira umutekano ndetse bagaha n'umutekano akarere k'iburasirazuba karimo n'u Rwanda bakareka guhunga abanyarwanda ku Rwanda si rwo rurwana Congo ahubwo Congo irwana n'abana ba Congo bashaka guhabwa uburenganzira bwabo nk'abakongomani ariko si abanyarwanda twagiye duhura na kenshi ku rugamba turwana ko hajemo n'abagwine hazamo n'abarundi nanjye nabaga nagiye no kuba no muri Atirari FRDC ko bamwe tuba twaraniganye twakoranye seyi hano mu birunga ya komando kwigishwa n'abana bari abantu n'abari abakomando bo muri Israheli dufata amahugurwa ahagije ya gisirikare duhabwa n'intwaro zikomeye ariko FDLR bifite umugambi ko nta mutungo izatabumega ku General Omega ngo azataha nta mututsi ukibazwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ikintu kibabaza n'abantu n'amahanga ni uko ibyo byose bikorwa bareba
rero tukaba dusaba n'inzego zibishinzwe muri rusange nka ONU kuzagenda igahagarika irantambara kuko irantambara iri kumara abasivile badafite icyo bakoze muri irantambara kuko irantambara isa nkaho yashyizweho na politike ni politike ya Congo biri mu nyungu zayo twebwe nta nubwo tuba tuzi ibyo turwanira abari woda yatanzwe na generali Omega rero icyo twasaba u Rwanda muri rusange n'abanyarwanda ni ugutekana kuko FDR ntacyo yatwara u Rwanda inshuro zose twagiye dugaba ibitero ku Rwanda nta gihe twigeze dutsinda ubwo twari tuhatakariza abasirikare benshi bakomeye harimo abakapiteni twari dufitemo n'abasherije majoro babiri bahatakarije ubuzima ndizera ko abantu bose banabizi kuko bari banazwi harimo majoro Claude n'uwo bita majoro Ntirenganya nawe yarahasigaye rero abo ni abasirikare twagiye dutakaza twagabye ibitero ku Rwanda generali Omega atubwira ko tugomba gufata u Rwanda abatutsi batwirukanye mu gihugu cyacu tugomba ko natwe kuza tukabakura ku ntebe natwe tukayicaraho twizeza ibitangaza ko amazu y'i Kigali yose azaba ari yacu n'abagore beza nibyo byabaga muri FDL foka ari gufata igihugu nkanjye nari nahaye ispeti rya promesherije bavuga yuko tugomba gukuramo kibumba ariho hari abo twita inyenzi arizo nkotanyi ko ntibemera ko turwana na M23 kandi M23 bari abantu tuziranye twirwana nabo ari abakongomani tubazi ariko bakavuga yuko batega inkunga n'u Rwanda mu bintu tuba twe tutabona tubona ko ari abakongomani twirwana nabo twari dusanganywe nabo ariko badashaka ko tugomeza kubakandamiza urumva tuba tubakandamiza turi iwabo ntabwo yatunga ikimasa turakirya gitunze n'ubundi ubwicanyi bakuye hano mu Rwanda 94 bakomeje no kubukora mu bihugu by'abaturanyi ntibicaye ubusa naho baba bakomeza kwica ngo bari kwica abatutsi ibintu bizareba bizazana ibibazo Congo intambara itazarangira muri Congo ko nirantambara irangiye hakurikira intambara y'abazarendo na FARDC ku masezerano bafitanye ko atashyirwa mu bikorwa ngo bavuze yuko bagomba kuzabashyira mu gisirikare cya Congo bagashyirwa mu gisirikare cya Congo bakaba abasirikare ba Congo Congo yivuga yuko ibyo byose birangiye utakemera kujya igitona ngo ajye gukora amafunzo nk'abandi agomba kujya bamufunga bakamujyana kumufunga rero ubwo urumva ko iyo ntambara y'umuventura irangiye y'umuventura igatsindwa hakurikira intambara y'abazarendo no kurwana na FDL kuko FDL yamaze kwivanga na leta twe twarivanze na leta twarabonye matrikele nk'ubu nanjye natashye ko nageze muri munisiko ntorotse mvuye ku rugamba atorotse urugamba ndazongera muri munisiko akanyarucinya ngeze muri munisiko n'amafoto yanjye abahari hari mu DDR baba bayafite nambaye teni ya FARDC ya komando ya FARDC ifite n'imbunda ifite jomeri ariyo bita gorote noneho ibyo ni ibyagaragarije isi yose ko FARDC na FDLR byihuje kandi bikomeje umugambi mubisha wo kwica abatutsi ngo bibamareho muri Congo kuri ku rugamba nabaga muri atirari ari njye ushinzwe kureba gukoresha jomeri no kugira ngo barebe ahantu bari bupirona hariho mu ndake zigiye zitandukanye hano kuri Leopold hano igoma niho ibikoresho twabifatiye indege niho zabizanye bagurana zira ndege z'intambara bira byaguzwe na FARDC bivuye mu Burusiya dukorana bari abagene b'Abarusiya tuba dufite ekuteri kuko tuba tutabasha kumvikana ku rurimi kandi numva igiswayiri n'igifaransa ariko bo ntabwo urumva ntabwo twahuza ururimi ntabwo twabasha guhuza ururimi ntabwo numva igifaransa kiyungure ku buryo yacyumva rero tuba dufite ekuteri zicometse ku cyombo aricyo Motorola kibasha kugira ngo njye uri kuri Cheri ndi kurasana mubwire aho umwanzi atugejeje cyangwa niba twamushoboye reke kutwohereza amabombe kuko bajya baturasaho natwe bakatwica kubera ko harigihe twivanga tugakoresha ibyuma nk'abakomandaho bibaye ngombwa ikibazo cyahabaye gikomeye cyane twarwanye nabo baradutsinda ku itariki 22 aribwo tugitangira kurwana no kontrola za antene kuko niko twari tuje kwetelefona tuje gufasha abarusiya umwaka wa 2023 noneho ari mu kwezi kwa 11 badutsinze bavuga ko ari abakomando bavuye kwiga muri Israel b'abanyarwanda baje kwetelefona hariya muri Congo natwe baraduhamagara ngo tugende duhangane nk'abantu natwe bafashe imyitozo ya gisirikare ihambaye kandi tukaba tugomba no kuba hafi y'umwanzi mu gihe biri ngombwa tukaba twarwana nawe rero
simbona impamvu yari gutuma dutsindwa kandi twarahaye ibikoresho byuzuye bifite ireme turarwana tugeza saa mbiri za nijoro tukirwana tuza kwivanga kuko tuvuga ururimi rumwe M23 yaje yamenye mode de passe dukoresha noneho biba ngombwa ko twivanze dutangira urumva twarwanaga twegeranye apfuye abantu benshi ko twarwanaga twegeranye ibi kibazo cyane bigera kuri General Omega arabimenya ko twakwivanze bamwe bafatwa amatekwa muri twebwe bafatwa na M23 abasirikare bacu ntibigeze babica M23 ntiyabishe ahubwo twebwe twishe abasirikare babo twari twafatiye ku rugamba nk'uko nitwe bari bafashe abacu ubwo nibwo butwariye M23 yaturushije ariko abasirikare twagwanaga bafite imyitozo ihambaye nk'iyo twari dufite twaranatojwe gisirikare dufite n'ibikoresho bihagije ariko twabasha kubatsinda none niwo General Omega yavuze ko ari abakomando bo mu Rwanda bavuye kwiga muri Israel baje kutunigira muri Congo ariko tugomba kwirwanaho bya gisirikare turarwana umurusiya avuga yuko tuneshejwe nababona ko tuneshejwe abantu baba bari muri atirari rero nawe kuko uri kuri tera ariko kukumva kureka kuteri tumubwira yuko twivanze atagomba gupirona aho turi mu defense twari twatatse agomba kuba turetse tukarwana tugakukuza ko bari badukatsinze turimo agati abantu bize tactique twatwarize komba sansarume twatwarize za camouflage twagomba kuhava gisirikare aho twagiye twikura amateni ya FARDC dusa tuyasiga mu matarashe tugenda dutaha gutyo tugeze igoma niho twaruhukiraga ari igoma mu mujyi batubaza impamvu tutatsinze urugamba tubabwira ko General Omega yavuze ko ari abakomando bo mu Rwanda baje kweterivona gufasha M23 nawe abyuririraho rero avuga yuko yari yabimenye noneho twisharije bundi bushya tubona kujya kwatakana none twataka ziri 24 arizo natorotseho 24 twazamukanye n'abazarenda ari 24 z'ukwezi kwa 11 nibwo twazamukanye n'abazarendo abo mwumva abo basivile bose bahawe imbunda imbunda twari dufite zishaje nibo twazihaye noneho barazamuka turabahamagara barazamuka tujyayo kuri teri tugeze kuri teri hari mu gitondo saa yine tugera kuri teri haza abazarendo abo bita CMC na APCRS na mayimayi yo kwa domi iyo bahageze dutangiye kurwana mu Rusiya tumubwira ko intambara imeze nabi twebwe tuba twaturutse igoma tuba dufite amayekuteri twese n'abakomando ba FARDC natwe turimo noneho tumubwira ko urugamba rumeze nabi noneho icyo gihe twatangiye isaa yine urugamba nibwo twatangiye kubarasa ubuma nitwe twabashotoye kuko intambara yari ahagaze n'abakenya bari bahari ari babayase bataragenda noneho baratubwira ati none musubire inyuma mu gihe bakiri mu nama ikinsha samwe nimureke kurasa kuri M23 yari yaturetse nayo itakira turasaho itegeko rituruka ibukuru kwa General Omega ko tugomba kubarasaho tukabadoroja kugira ngo natwe baturaseho noneho tubaraseho nitubirukaho tubageze ikibumba ko tuba turebana twabaga turebana nabo gutya tubarasheho ari mu gitondo saa yine kugera saa tanu ntawe turagera ahubwo bamaze kutwicamo abantu bagera mu 8 abazarendo baba bashize tuba tubara abasirikare tuzi uwo muntu tutazi ntabwo tumubaye tubara abo tuzi tubana nabo umunsi ku munsi noneho cyahabaye umurusiya yavuze ko agiye kubigira isosi atera saa seti ni bombo ugomba guterana hano bino biti ntuzongere kubihasanga ariko urumva ku muntu aba ari nko gukandagira ikimonyo batiyeho saa seti ebyiri natwe turapfa ko twari twivanze urumva twarasagana twegeranye waba ari n'imbunda nini zikomeye kuko umuntu aba atacyumva n'amatwi yapfuye ibombeza ntuyo utana yumvishe ku buryo ukaba wanayihunga bibaye ngombwa n'abarundi baraza baza kuri telefone badufashe intambara abarundi bamwe baranafatwa bafatiwe ku rugamba barabafashwe nanjye niho natahiye aho ngaho n'abo twagiye kurwana nabo ntitwabatsinda kuko nabo urumva ayo mabombe yazaga twegeranya natwe akatwica noneho bisaba ngombwa ko dusaba gusubira inyuma twese nanjye aho niho natahiye ntangira muri Monisco n'imbunda yanjye
ataha munisiko niko kungeza mu Rwanda asanze mu Rwanda ari amahoro rero nicyo navuga no ku Rwanda kuba rwaratugirije ikigongwe nk'igihugu cyatubyaye bakatubabura ku byanga ibyo tuba twarakoze hirya no hino muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo na FDR nk'isi muri rusange no kuyisaba kureka kwica abakongomani bo muri Congo ngo ni abatutsi iri kwica ahubwo nayo ikakina intwaro hasi igataha mu Rwanda rwatubyaye kazi kubaka igihugu nk'abandi banyarwanda muri rusange ukuvuga ngo itegeko ry'umusirikare uve muri Karap kwa Ruhinda tukatugenda mu ishyamba nta muturage tugomba gusiga inyuma ahumeka kuko iyo tuba tujya imbere yadutangira amakuru urumva ugomba gusigara aho ngaho yapfuye atakiri muzima ego niryo ni itegeko riba ryaturutse kuri kandi bari gomba gukurikizwa ibyo tuva mu kirunga tugiye ku Rwanda ego ni mu birunga noneho hedikota yacu ikabigomara mu kibuga cy'indege kuri Leopold niho hariya niho tuba tukotora umujyi wa Goma ko tuba twiteguye ko ego kuko inkotanyi zafata Goma turi muri Goma twari dushobora twasabye bari ba General Goma gari rasabye Kinshasa ko twakirindira umujyi wa Goma byaba ngombwa tukirindira n'amazi kiriya kivu bakacyambura FARDC nicyo cyari cyarajyanye nicyo cyari ntambara nta yindi nyungu twari dufitemo mu gucunga uriya mujyi wa Goma akira kibuga cy'indege n'uriya mupaka ko hano kuri Petite Barriere na Grande Barriere ku buryo tuba turebana n'abanyarwanda ijisho kuri indi nicyo cyari kituzanye hariya nanjye hari ntapanzwe ishuri enye barabitwemereye FARDC barabitwemereye ko nitwe twari dufite akaboko karekare hariya muri iriya ntambara yego barabitwemereye yego FDR rifoka uno nk'abakomando barakitwegurira badushoje imyitozo ya gisirikare barakitwegurira ikibuga cy'indege twatangiye kugicunga M20 tugitangiye 2019 ariko cyane cyane ahantu twagiriyemo imbaraga nyinshi cyane tubakibona ko tugishoboye urugamba bakiduhaye ejo bundi mu kwezi kwa kane 2023 ubwo twatangiye kugicunga byemewe neza tugihagazemo twambaye teni za FARDC n'imipaka yose nta mufarizi ugomba kwegera umupaka ni itegeko riba ryaturutse Kinshasa nta muturage cyangwa umu FARDC ugomba kwegera umupaka w'u Rwanda na Congo keretse FDR urumva ko ntago nabo bari kutwima ikibuga cy'indege umuntu yakwima ikibuga cy'indege se umufasha imirwano ari wowe umugize ntago nta muntu watema igiti yicayeho ishami umuntu yicayeho ntago yaritema nabo iriya ntambara FDR yivuyemo M20 turayarara n'ikinshasa yarara n'ikinshasa kuko ngo abasirikare batanu ba FDR rifoka batanu bo muri Karapu bashobora kuza muri iyi Musanze bakamaramo amezi abiri batarabatsimbura twarahaye imyitozo ihambaye ahubwo ikintu tubura ni ubumuntu ibyo twaburaga kugira ngo tubane neza n'abaturage ni ingero zose ataravuga ngo uyu ni umutwe uyu ni umututsi nicyo tuba tubura ukuvuga ngo FDR ubigiye kuzaba ikibazo ku bakongomani kubera ko FDR n'iyi ntambara irangiye ntabwo FDR yakubona ukuntu bayivangura na FARDC ahubwo haba indi ntambara ya FDR na FARDC ugasanga icyo kibuga cy'indege baragihebye kuko ikibuga cy'indege iyo umuntu yamaje gukaba tukaba dufitemo intwaro zitabyemo hajya hasi tukaba dufitemo amaresitora tugaburira tugenga indege tukaba tuzigwa duhari nako tuhagaze ibintu bituruka za Bukavu tukaba ari twebwe tubisoresha n'iriya mihanda ijya za Minova zamuka mu isake abo bajya ikibumba n'ibintu byose bituruka muri M23 icyo gihe intambara yahagaze twagiranye nayo imishyikirano y'iminota 40 ko bagomba kureka abaturage bagahahira igoma natwe abaturage nabo bashaka guhunga ko abaturage twe baraduhungaga bakajya muri M23 kuko ntitwabanaga nabo neza amahoro noneho niho byagaragariye ko tuye ikibazo kuri Congo twateje umutekano mu cyurumva abaturage bavaga kuri twebwe tuvuga ngo turi kurwanya umutwe w'inyeshyamba ahubwo abona abaturage bari kuduhunga ahubwo bari kujya muri M23 icyo ni ikigaragaza ko twari tubabangamiye yego tumwe naho abantu twabyirukanye abantu bari muri Congo benshi hanjye baranzi nari inshuti cyane ya FDR cyane urumva umuntu wahaye umwitozo njya no mu ndege bwa mbere ngiye kwiga Kinshasa kugira ngo nzaze nyigishe na bagenzi banjye ndahaza nabo bazumva ko ndi hano mu Rwanda ndi mu gihugu
nabo nabashishikariza gutaha bakaza bakaba hano mu gihugu cy'u Rwanda kuko ari amahoro bakava mu byo barimo abishi babataranize kubera ko ntago tugira amahirwe yo kwiga kubera ko duhora mu ntambara zidashira bakabona ko intambara barimo nta nyungu zirimo bagataha bakaza mu gihugu cyababyaye bavuga ko mu Rwanda ari amahoro bavuga ngo umugore tubwiraga ngo uyuze mu Rwanda ngo abatutsi barakwica bagafata rekode igihugu ngabana n'abahutu bari mu Rwanda ngo babayeho nabi kuko ngo babica ngo babatoteza ibyo barabeshya mu Nyarwanda n'inkundi nta mututsi nta mutwe uba mu Rwanda nta abanyarwanda baba mu Rwanda rero ibyo kwigwa bashyirwamo amacakubiri nabo bantu bahe ku Rwanda bakushize bakoze genocide kandi nta cyatu batwarakoze ahubwo kugira ngo nirwe mbe umuzamu w'umuntu ndi umuzamu yarabuze uko atakubera ibyaha yakoze nataha mu gihugu cyambyaye akorera igihugu nk'abandi banyarwanda nkubaka igihugu muri rusange nta nkomyi kuko kuba hanze nirwa ndwana intambara nka ziyandi mbona rwanya umwana uri iwabo nanjye naza nkarwana n'ubu kuko umwana kindi nta nk'ubu nkanjye nta wundi mwana ifite se usibye umwana ifite ni inzara n'ubukene nta kindi kintu ifite n'icyo ngiye guhangana nacyo nkarwana nacyo nkanjye nakoze igisirikare cyane sinava ko cyamvuye ku nzoga wenda kubera intambara nahoragamo buri munsi za buri kanya ariko igihugu muri rusange giteye nk'ubu nagitabara umwanzi aho yaturuka hose yaba hejuru mu kirere kuko izo ntambara nazize yaba zo ko hasi ku butaka ufite ubushobozi bwo kuzirwana mpa nahawe ibikoresho nazirwana ndetse nkaba nasubira no mu gisirikare mu buzima busanzwe nkaba nasubiramo ntakiri inyeshyama ntakibarirwa muri iyo mitwe yitwaje intwaro nk'izo FDL ziba zarahiye ku Rwanda nkaza nkakorana n'igihugu muri rusange nkagiteza imbere nanjye ndetse nkiteza imbere ikubakunda bakaye ateye mu kirere ateye hasi.